Hello habari mumeze gute? Nizere yuko umugoroba ukomeje kubagendekera neza. Tubahaye ikaze mu kiganiro The Voice Sport cy'uno munsi cyo kuri uyu mugoroba ushika kuwa gatandatu, aho dutegereje umukino turi benshi uzahuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya AS Kigali. Ni umukino uzapima uko izi kipe zombi zihagaze, noneho nta mikino tumenye Rayon Sport abakinnyi yazanye bameze gute. Ibyo byose rero turaza kuba tubigarukaho. Gusa nge nabashishikariza kubunyamukora subscribe ku bantu batarayikora, ndetse bewe mugakora comment kugira ngo mutweke ko muri kumwe 5/5, mugakora like kugira ngo mugaragaze ko mwishimiye ibiganiro tuba tubagezaho, mugakora share kugira ngo musangize abandi baba batabashije kugira amahirwe yo kumenya amakuru tuba twabagejejeho. Nge rero mugiye kubana banyita DM Chamba, tugiye kuba turebera hamwe ingingo z'ingenzi tugiye kuba tugarukaho. Nkuko nari nabivuze ruguru, rero topic dufite kuri The Voice Tip cyangwa The Voice TV cyangwa operation twaba dufite hano, tugiye kuba turebera hamwe AS Kigali Rayon Sport. Ni umukino upanze gute? Ni umukino uteguye gute? Rayon Sport iri gukina umukino wa gicuti ariko urakomeye. Ese iri gukina ihatanira iki? AS Kigali yo iri gukina ihatanira iki? Ibyo byose rero turaza kuba tubirebaho cyangwa tubigarukaho. Turaza kurebera hamwe Kevin Muhire wongeye Rayon Sport nyine yongeye kwaguka isinyisha Kevin Muhire. Ni nandi urivugira ubusa Kevin Muhire yasinye ikipe ya Rayon Sport. Turaza kubivaho n'ubundi tukiri muri iyi operation AS Kigali Rayon Sport. Turaza kurebera hamwe imikino yahuje zino kipe zombi mbere yuko zikina uno mukino wa gicuti wo kuri uyu wa gatandatu. Akaba ari no mukino turaza kugarukaho tukareba 11 bashobora kuzabanzamo ku munsi w'ejo. Ni mwese rero mudukurikiye cyangwa mwahisemo guteka urushinge kuri The Voice TV, tubabaye ikaze mu kiganiro cyacu. Ni ikiganiro rero muri bugiye mu ruhare mutanga ibitekerezo muri comment. Yes rero mwese tubahaye ikaze. Twihuta cyane, reka duhere kuri 11 bashobora kuzabanzamo kugira ngo tubuze kubona uko tugaruka ku bindi bintu bigiye bitandukanye. Urutonde tugiye gukora kuno munsi wa none ni urutonde rwo ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Tureba 11 bashobora kuba bahabwa amahirwe yo kubanzamo, ndetse n'abazaza babanzamo igihe cyose. Urutonde tugiye twatondotse na staff ya The Voice TV. Ni urutonde twahisemo twitonze. Iyi akaba ariyo Rayon Sport, akaba rwo rutonde na shidikanwa Rayon Sport izazikoresha. Nizamu hashobora kuzaza habanzamo bita Emery Mvuyekure. Uyu nguyu yari mu ikipe y'igihugu Amavubi ku munsi w'ejo ntago azaba hari. Gusa ejo amahirwe menshi araha Adolphe kuba ari wazabyimbi irizamu. Muri defense uruhande rumwe ruriho Mackenzie, urundi ruriho Mujyanama. Gusa Mujyanama ntago ari yakumvika abariyo nkuko babyiteze cyangwa nkuko babishaka. Ni umukinnyi ukiri muto ugikeneye kuzamura level. Babonye undi mufasha Mujyanama yaba mwiza, ariko kuvuga ngo tugiye gucungira kuri Mujyanama, ntago Mujyanama azaba mwiza cyane. Ni minota 90. Ni wa mukinnyi ukiri muto, nibyo ugifite igihaha, ukeneye ariko no kuzamura experience, utari wajya kuri rwa rwego rwo kuvuga ati bagiye guheka Rayon Sport. Mu mutima wa defense hazaba harimo abasore babiri, Ndizeye Samuel cyangwa Samu, uyu akaba nawe ufite Burasari. Akazaba ari kumwe n'umusore bita Eto, mu gihe Isaac cyangwa Isaac umusore uzamutse mu gihe gito nawe ariko uri kuzamura urwego, nawe uri mu ikipe y'igihugu Amavubi adahari. Hazaba harimo rero Eto, uyu nawe akaba ari su capitaine Mackenzie, Ndizeye Samuel, Eto. Abo ni abasu capitaine uko bazaba bakurikirana, bose akaba ari aba defenseur. Mu kibuga hagati Rosas, aha ni umuriro. Masudi azashyuha umutwe kugira ngo azamenye ati mu kibuga hagati ninde ugomba kubanzamo, ninde ugomba gufata umwanya. Aha hantu hari ikizamini gikomeye. Rayon Sport mu kibuga hagati dukurikije uko turi kuhabona, ishobora no kuzaza mu ikipe zaba zifite mu kibuga hagati hakomeye, yewe na defense n'abataka. Uruhande rumwe ni rucaho Manase, urundi rugacaho Youssef. Uyu mwara we ni mubi cyane, mwaramubonye yamaze kuba nawe akomveka abareyo. Mu kibuga hagati hazaba hari abasore benshi cyane bagiye batandukanye. Hazaba harimo Terezoro, hazaba harimo Nishimwe Breza. Bose n'abakina mu kibuga hagati. Gusa ku munsi w'ejo abo tuha amahirwe Nishimwe Breza nawe uhari.
Kevin Muhire nawe uhari. Abo bose n'abakinnyi bakomeye ariko ntabwo ku munsi w'ejo bazaba bahari. Abazaba barimo rero hazaba harimo Hasani harimo uyu nguyu Trezor, kuri ataka hazaba hariho Onana. Abo rero iyo rero niyo Rayon Sport ishobora kuzabanzamo ku munsi w'ejo, tukazaba tubakurikiranira ino match 5-5. Reka tujye ku mikino yahuje ino kipe, tujye kugaruka ku mikino ibiri iherutse guhuza izi kipe zombi uko byari byifashe. Yes, ni muri saison ishize iyi ngiyi yakinwe mu matsinda, AS Kigali murabyibuka neza ikubita Rayon Sport ibitego 3-1. Ni umukino rero wabaye abareyo benshi, Rayon Sport isa nkaho idashyushye cyane, yasaga naho iri kuva mu bibazo. Ni umukino wabaye nta byinshi wakitega ku ikipe ya Rayon Sport, gusa yatsinzwe irushwa n'ikipe ya AS Kigali muri shampiyona mbere ya corona hiherukira. Rayon Sport nayo yatsinze AS Kigali igitego 1-0. Mu yindi mikino yagiye irangiza ikipe wabonaga ko Rayon Sport nubitatsinze AS Kigali byanganyije, ukabona ko kumuza ndengo Rayon Sport hejuru cyane ya AS Kigali. Yes, imikino yayihuje nuko nkuko byifashe. Ikintu rero kiri gukomeza uno mukino niki cyatumye abantu bakomeje gucika ururondogoro cyangwa bakomeje kugaruka kuri uno mukino cyane, ni Masudi Juma ushaka kwerekana ikipe gikomeye, ni AS Kigali ishaka kwerekana yuko ariyo top hano mu gihugu cy'u Rwanda, nubwo APR yagize gutya ikayikora, twavuga nkuko ari kuyikora mu jisho, ikayikora mu jisho ikayitwara igikombe cya shampiyona. Gusa na AS Kigali ishaka kukonveka inemeza cyangwa naho ubutumwa ikipe bazakina muri Confederation Cup mu mikino nyafrika, yerekana yuko ari AS Kigali ikomeye. Ni umukino rero uzaba ku munsi w'ejo nkuko twebabwiye, tuzabakurikirana 5-5. Byinshi kuri no mukino reka tuzavuga ku munsi w'ejo. Reka ahubwo tujye kwisinyishwa rya Kevin Muhire. Uyu ni umusore wakuriye mu ikipe ya Rayon Sport, twavuga ko yayikuriyemo ariko yayimenyekaniyemo. Kevin Muhire turi kuvuga ni ukubera Rayon Sport, akaba rero ari nayo mpamvu Kevin Muhire yagiye yeme gusinya Rayon Sport. Yagiye ashaka amafaranga menshi Rayon Sport yabona, ariko kuri no curo ukabona yuko ni Kevin Muhire weme gusinya Rayon Sport. Byongera biba ikibazo hagati niko twayivuza ruguru, mu kibuga hagati hagomba kwicara nde, hagomba kubanza mu ndi Masudi. Iyi ngingo jo tugomba kuzayimubaza nyuma y'umukino cyangwa nyuma ya full match, akazadusobanurira uko bimeze. Yes, rero ni umukino yasinye mu masaha y'isa 9-8. Ni umukinnyi Rayon Sport yongeye kunguka nyuma y'abandi batarasinyisha nabo bakiri muri geragezwa. Nuko rero bari babivuze, bakaba muri staff ya technique ya Rayon Sport. Ejo niwo mukino bazapimiraho abakinnyi urwego bariho, abazarekwa imiryango ndetse nabo bazakomezanya ni bandi. Ese 11 ba Rayon bazaba ari abahe? Byose rero ku munsi w'ejo. Gusa Rayon Sport igukira ivuga ati dutsindwe 2. Ese noneho by'akarusho dutsindwe 2 kikurikirana n'ikipe ya AS Kigali. Tubibutsa yuko mu mateka y'izi kipe na rimwe AS Kigali yatsinda Rayon Sport incire 2 imikino 2 yikurikirana. Ni ubwa mbere bibaye. Rayon Sport ikavuga ati ese dutsindwe 2, ese goruri dutsinde na AS Kigali dutsinde. AS Kigali nakavuga ati nubwo abakinnyi benshi nabifite ubungu bari mu ikipe y'igihugu, ariko ni AS Kigali ikomeye, haba benshi 11 abanzamo ni AS Kigali dadiye utabona aho winjirira. Yes, uno mukino rero nibyo twaba tuvuzeho. Reka dusoze ku yindi mikino Rayon Sport izaba ikina. Rayon Sport iva kwa AS Kigali iratikurikizaho ikipe ya Mukura Football Club yahari Huye. Ni Mukura yasoje ku mwanya mubi, ariko nayo yavuze ati Rayon Sport ntabwo tucika. Undi mukino bazakina n'ikipe ya Police, ukabona yuko noneho Rayon bamwe bavugaga ati irakomeye ariko yipimiye ku makipe matoya, nijye ku makipe afite izina, akaba ari nabyo iri gukora. Ikina n'ikipe ikaba igiye gukina n'ikipe ya AS Kigali, igakina na Mukura, igakina na Police. Noneho ngano tuzabona Rayon Sport
imbaraga ifite n'ubushongore ifite, tukamenya ngo Rayon Sport irakomeye. Ariko dukurikije amazina ifite, buretse ko bataradukonfeka full percentage, ariko aho bigeze ni ukureba noneho kigiye gukina n'ibigugu, abakinnyi barakomeye koko si bakomeye. Yes, byinshi rero tuzagenda tubigarukaho ku munsi w'ejo. Wowe gusa icyo usabwa ni uko uzadukurikirana kuko match tuzaba turi nayo live. Reka rero tugenda tugana ku musozo dushimira abantu bose badukurikiranye batangiye ikiganiro bakakigeza ku musozo. Turabashimiye mwese, twe twabanye, mugira ijoro ryiza. Ciao ciao.